ariko se umukinnyi Shayibubu akwiye no kubura ku bakinnyi ntabanje mu kibuga nta nagiye ku bakinnyi bagomba gusimbura. Ibi bintu ntabwo bibaho pe. Sirias witwa Shayibubu ntabwo yigeze ajya no ku ntebe y'abasimbura kandi yajyanywe Nyagatare. Ukibaza ngo yajyanywe Nyagatare mu buhe buryo se? Ni ugukanga Sanirezi ngo ibone ko umukinnyi ari buze kuba akina. Ukibaza ngo Shayibubu kuba atari gukina muri ekipi ya PFC ikibazo kiri he kari murya? Ereka mbasuze kandi nkomeze kubifuriza kugubwa neza abakunzi ba Wezo TV Show ni TIG tura muzike. Nkushimira wamaze gukanda subscribe kandi nawe utarayikanda utwemerere urebe munsi iki kiganiro ahantu handitse subscribe ubundi ukande mu bizagufasha kujya umenya ko twaprodinze ubundi unyaruke uze wumve byinshi tuba tukugejejeho umunsi ku wundi. Wowe uri burasirazuba ndagusuhuje cyane, wowe uri burengerazuba ndagusuhuje cyane, amajye na majyaruguru ndabasuhuje cyane, yewe n'umujyi wa Kigali ndikoza hanze y'igihugu cy'u Rwanda, wowe udukurikirana uri hanze y'igihugu cy'u Rwanda ndagusuhuje cyane urw'agaciro rwose. Imana ikomeze ikundebere icyoroshye kabisa. Nuwezo TV Show tugenda tuganira ku makuru y'imikino agiye atandukanye, niyo mpamvu kudakanda subscribe ari ukunyagwa azigahera. Tugiye kuganira kuri ekipe ya APRFC, ni ekipe yakinaga na Sani Raise. Si umukino urangiye gute igitego cyaje kuba gitandukanya impande zombi cyatsinzwe nande. Turagenda tubireba turebe na bamwe mu bakinnyi bagiye biyambazwa ku ruhande rwa ekipe ya APRFC, turebe n'ibiri kugenda bivugwa n'abakunzi ba ekipe ya APRFC. Si ibyo gusa, turahita tureba shampiyona urutonde ruhagaze erute. Ubu tuvugana ama ekipe 16 yose agize shampiyona y'u Rwanda icyiciro cya mbere byifashe ibite. Byose tugiye kuba tubiganiraho muri iki kiganiro, wowe vana natwe ntugire aho ujya kabisa. Ni shampiyona y'u Rwanda yakomezaga wari umukino w'ikirarane, ni umukino ekipe ya APRFC yakagombye kuba yarakinnye mu bihe byashize, ariko kubwo kuba yari yasohokeye igihugu cy'u Rwanda muri CAF Champions League byatumye uyu mukino usubikwa. So ngira ngo iki nicyo gihe cyari kigeze kugira ngo ekipe ya APRFC icakirane na Sunrise. Tugiye kureba byinshi kuri uyu mukino, ariko reka tubanze turebe mu bijyanye n'isha. Ni shampiyona igizwe n'ama ekipe 16 na ekipe 16 ari guhatana kugira ngo byanga byakunda haboneke ekipe izatwara igikombe cya shampiyona. Nuvuga ngo ekipe izatwara igikombe cya shampiyona igomba kuva muri aya makipe 16. Jurune ya 11 imaze gukinwa yewe muri iyi minsi iri imbere. Jurune ya 12 irabikinwa. Murabizi ko ni shampiyona y'u Rwanda igizwe n'imikino 30 are ndetse na retour. Ngiyo imikino buri ekipe ibigomba gukina kugira ngo irebe niba yakwegukana igikombe. Ni ukuvuga ngo bishobotse ko ekipe itsinda imikino yose yarangiza shampiyona ifite amanota 90. Kuko ni imikino 30 dukubye gatatu bigahita biba 90. Ese ekipe yo mu Rwanda ishobora kurangiza shampiyona byibuze ifite amanota 70 ni iyihera? Ntabwo biba byoroshye kabisa, zigenda azitakaza. Kuko nk'ubu niba tugeze kuri Jurune ya 11, aya yakabaye ari amanota 33, ariko ubu iya mbere iri ku mwanya wa mbere n'amanota 25. Urumva ko amanota 7 yose, sorry 8 yose amaze kuba acaho. Ni ekipe ya APRFC yagombaga gukina uyu mukino yitegeze gutsinda kugira ngo ikomeze yenekere ama ekipe ari kugenda ayirya insataburenge. Mukeba wayo w'ibihe byose Rio Sport ku munsi w'ejo yaje kuba itsinda ekipe ya Police ibitego 2-1. Ni ekipe ubu tuvugana APRFC yagiye gukina hagati yayo na Rio Sport harimo ikinyuranyo cy'amanota 2 gusa. Urumva ko ekipe ya APRFC yagombaga gutsinda uyu mukino kugira ngo byibuza ishyiremo ikinyuranyo gifatika hagati yayo na ekipe ya Rio Sport. Ni ekipe ya APRFC yagiye gukina irushwa na Musanze inota 1, bityo yagombaga gutsinda umukino kugira ngo ihite ifata umwanya wa mbere. So tugiye kureba byinshi byagiye biranga uyu mukino. Deni tubabwira urutonde rwa shampiyona uko ruhagaze.
Ekipe ya APRFC yari yakiriwe na ekipe ya Sunrise hariya Inyagatare ni Nyagatare Stadium stade bakunze gutazira Gorogota Stadium ni stade abenshi bagenda bavuga ko akenshi iyo waherekeje kugira ngo uzahave biba bigoranye muri iyi minsi Ekipe ya APRFC ndetse na Rayon Sports nama ekipe akomeye mu Rwanda ariko mu byukuri mureke tuganire yego uwitwa Mohamed Wad nahoze numva atangaza ko nta mukinnyi numwe ufite ikibuga kandi umukinnyi ukomeye ari ugomba kujya mu kibuga cyangwa se wakoze imyitozo akigaragaza ariko iyo mwitegereje rwose cyangwa se nitegereje mbona ko wenda nko mu ma ekipe y'i Burayi usanga Suwadi ya Arsenal idakunze guhindagurika kirika kenshi nk'iyo umukinnyi afite ikibazo sibyo cyangwa se ugasanga nk'izo za Man City ukabona ko nyine impinduka mu kibuga akenshi ntabwo ziba zishobora kuba zarenga nk'ebyiri cyangwa se eshatu byakabije kuri ekipe nyirizina isanzwe ariko nitwitegereza ekipe ya Rayon Sports yego Rayon Sports icyakora hakunda kubaho impinduka akenshi yo hari nk'abakinnyi bagize ikibazo uretse wenda nko kubanyezamu Rayon Sports ifite abanyezamu batatu na n'ubu tutaramenya ngo umunyezamu ukwiye kubanzamo n'uwe ariko reka turebe muri ekipe ya APRFC ni ekipe ya APRFC rwose sahingi ntiwamenya ngo abakinnyi babanzamo nabahe uretse umunyezamu Pavenzira wamaze kuba akonfirima ariko kugira ngo uzamenye ngo kanaka araza kubanzamo biragoranye icyakora nuwitwa Victor Mbawuma akunda kwigaragaza akaba yabanzamo ariko ugiye kureba Suwadi yabanjemo uyu munsi abenshi batunguwe pe abenshi batunguwe yego APRFC yegukanye amanota 3 ariko nta manota 3 yegukanye abantu bihebye abantu babona ko gutsinda bidashoboka kuko ni Sunrise yateye umupira ku rwego rwo hejuru pe kandi koko reka iwutere harabakinnyi ushobora kwibaza ngo kuki aba bakinnyi batabanzwa muri ekipe ya APR bikagucanga Pavenzira yarahabaye uwitwa Yunusu yakinnye uwitwa Fisi yakinnye Tadeo Ruwanga yakinnye uwitwa Claude yakinnye Ismail yakinnye Baka yakinnye Victor Mbauma yakinnye Gilbert yakinnye Christian yakinnye ariko ikintu gitangaje afite na Ombarenga yari ku ntebe y'abasimbura uwitwa Salomon Banga Binjeme uyu we agatebe rwose kagiye kuzamwoka mu kwibaza ngo Salomon Banga Binjeme kari umukinnyi ukina neza mu binyuma yicazwa mu buhe buryo umukinnyi Yunusu ni umukinnyi wabanjwe mu kibuga ariko abafana ba APRFC bamaze igihe barekarama bavuga ko Yunusu adakwiye kubanzwa mu kibuga uyu munsi yabanje mu kibuga witwa Nshuti Innocent wenda wereka yicazwe Victor Mbauma ameze neza da ariko se umukinnyi Shayibubu akwiye no kubura ku bakinnyi ntabanje mu kibuga ntanagiye ku bakinnyi bagomba gusimbura ibintu ntabwo bibaho pe Sirias witwa Shayibubu ntabwo yigeze ajya no kunebe abasimbura kandi yajyanywe Nyagatare ukibaza ngo yajyanywe Nyagatare mu buhe buryo se n'ugukanga Sunrise ngo ivone ko umukinnyi ari buze kuba akina kibaza ngo Shayibubu kuba atari gukina muri ekipe ya APRFC ikibazo kiri he kari murya so ntabwo byoroshye tuzakomeza kugenda tubikurikirana ari kubona ko abenshi bari kurekara Matseri Forge bavuga bati bayobozi ba ekipe ya APR turabinginze Matseri Forge navanwe muri ekipe kuko ari gutuma abafana bagira umwiryane urebye ekipe ya APRFC umunsi yabanjwe mu kibuga pe gutana insinzi wabonaga ko ari ibintu bidashoboka pe yego igice cya mbere cyarangiye ari ubusa ku busa igice cya kabiri ekipe ya APRFC iza kubona penalite itsindwa n'uyitwa Victor Mbawuma bari babanje kuyiha Tadeo Ruwanga deni nyuma baza kuyiha Victor Mbawuma ayitsinda neza ariko ni insinzi ubona ko abakunzi ba APRFC babunye bari bahabye bagize ubwoba babona ko bidashoboka kandi koko niba umukino wari ugeze ku munota 70 nta gitego kiraboneka urumva ko abafana bagombaga kwibaza byinshi Thierry Forge ubona ko mu bijyanye no gupanga ekipe rwose ari gushinzwa amakosa so reka dutegereze turebe wenda zabihindura ariko ni ikibazo gikomeye cyane so reka twirebere ku rutonde nyuma yuko APRFC isinze igitego kimwe ku busese ibona amanota 3 bihita bishyira ku mwanya wa mbere n'amanota 25 ikurikiwe na Musanze n'amanota 23 buriya Musanze ntiyagiye mwabantu reka dutegereze turebe juru ya 12 uburyo ama ekipe
azaba yesurana kabisa. Ku mwanya wa gatatu ni ekipe ya Polisi n'amanota 22, ku mwanya wa kane ni ekipe ya Rayon Sports n'amanota 20, ku mwanya wa gatanu ni Kiyovu Sports ifite 16, ku mwanya wa gatandatu ni Mukura ifite 16, ku mwanya wa karindwi Marine n'amanota 15, Amagaju ku mwanya wa munani n'amanota 18, Gasogi ku mwanya wa cyenda n'amanota 18, ku mwanya wa cumi Gurira n'amanota 11, ku mwanya wa 11 Muhazi United n'amanota 11, ku mwanya wa 12 Etelisiri n'amanota 11, AS Kigali ku mwanya wa 13 n'amanota 10, Sunrise ku mwanya wa 14 n'amanota 10, Etoile de l'Est ku mwanya wa 15 n'amanota 10, Bugesera ku mwanya wa nyuma n'amanota 9. Nguko uko shampiyona. Alright, so ni byinshi tugenda tubageza umunsi ku wundi. Twemerere ukande subscribe kugira ngo bitazajya bigenda abigucika. Ni TIG turamuzika.